Ibihe byiza kuri wowe n'abawe, ndabagusuhuje wowe ahuri wo ukurikira Pamisila TV show. Uyu munsi naguteguriye ikiganiro cyiza, nimbura umusore, nimbura umupapa wubatse pe. Ndabizi ko uraza kuryoherwa kandi uraza kunguka byinshi muri iki kiganiro. So nimba wifuza kubana neza n'umukunzi wawe, wifuza kubana neza n'umumama w'abana bawe, uyu munsi naje ndi igisubizo kuri wowe. Aba mama cyangwa se abakobwa ni abantu bakunda icyubahiro, ni abantu bakunda guteteshwa no gutoneshwa. Ikindi kandi bakunda abasore cyangwa se abagabo bari romantic. Rero niyo mpamvu kandi ntabwo waba romantic just even the voice yawe ukuntu uvuga, so biba attractive cyane kuri bo, birabakurura cyane. Rero niyo mpamvu naguteguriye amazina agera kuri 20 meza y'icyongereza, wakwita umukunzi wawe akishima kumva guwe neza, hahandi uyumva ko nyine wamwubashye. Uko uhamagara umuntu ukumwita just twe nk'abakobwa, kuri twebwe biba ni ikintu kiba ari cy'agaciro cyane. So ntabwo wakifatora umuntu w'umusore ngo ujye gutereta umukobwa cyangwa se umuntu mukundana umwiteshere, aho urabyumva nyine nk'ibintu bisanzwe, n'abagufata nyine nk'umuntu usanzwe cyangwa se uciriritse muri makeya. Nibyo umubwira ntabwo abiha agaciro cyane. Urugero ukifata ukita umukunzi wawe sheri. Sheri ni izina risanzwe, ni izina riri common abantu twese tumenyereye, hahandi ugera mu isoko ukumva yaba umucuruzi w'imyenda aravuga ati mba sheri ngwino tuguhereza agakweto, hano dufite agakweto keza, sheri ngwino tuguhe inyanya. So ukumva ko n'izina ryabaye like ya ni common cyane, kandi turi abantu dukunda kuba nyine ya turi class, kandi ibintu byacu nyine byihariye nyine. So rero ndagira ngo uyu munsi rwose bibitandukaniro, numva niyo mpamvu naguteguriye amazina 20 meza ari romantic, ku buryo rwose iryo zina warihamagara umukunzi wawe akavuga ati wawe ninjye uriho, ninjye ufite umukunzi. So ndagira ngo rero aya mazina uze guhitamo izina rimwe kuko yose ni meza pe. Ntabwo uyu munsi wajya umwitiringa ejo uhindurira indiri none byaba birimo akavuyo. So ubu uraza guhitamo iryiza cyangwa se wenda usanzwe narimwita ariko uvuga ati wawe, burya wumve nyine ubaye na proud ko nyine wahisemo neza izina ugomba kwita umuntu mukundana, umuntu muri kumwe mu rukundo, aba ari umuntu w'agaciro kuri wowe kandi uba ugomba kubimwubahira. So rero kimwe mu bintu bigaragaza ko umukunda cyane kandi unamwubaha ni uburyo umuhamagara, ni uburyo umwita. Ya izina rya mbere rero ni izina bita wife. Wife ni izina ry'icyongereza riva mu ijambo wife, so bivuze ngo nimba ukunda umuntu umwubaha, uhahandi wumva ko ari wa muntu wakwifuza ko yakubera mama w'abana bawe, kumva ko waterwa ishema no kuba ari umugore wawe, ni ikintu cyiza cyane. Rero ko wamwita aka kazina rwose biba biryoshye, even nubwo yaba ari umugore wawe mubana, kumwita aka kazina kaba karyoshye, numva ko kanasoundinga neza no kukavuga. Ya no kugasoma muri telefone nareba turi ku bundi shedi wundi wende cyangwa se umukunzi wanjye cyangwa se shushu be wanjye yanditse gute izina ryanjye kuri telefone, ubundi anyita nde. Ya hari abakobwa dukunda gucekinga cyane ibintu nk'ibyo ngibyo, rero urumva ko yakabonyemo kagatuma umuntu agira challenge kandi nziza muri we, akavuga yo wayi yacyuze inzira izina ampa agaciro, arankunda, aranyubaha, kandi umukunzi wanjye ari very romantic. Izina rya kabiri nanone ryiza wakwita umukunzi wawe ni izina n'abantu benshi bakunda kwitana, izina bita Hani. Hani ni izina rwose Hani nk'ibisanzwe ni ubuki. So akenshi ubuki nyaka nta kindi kintu tujye iyo dushaka kugereranya ibintu biryoshye kandi byiza, nta kintu tujya tugereranya n'ubuki, ukumva ngo ngo byari ubuki. Bivuze ngo ibyo bintu byari byiza, cyangwa bavuga ngo mu gihugu cy'amata n'ubuki, bivuze ngo icyo gihugu cyuje buri kimwe cyose cyiza. Bivuze ngo umukunzi wawe umwise Hani nyine uba wumva aguhagije, ari byose kuri wowe kandi uryohewe kuba uri kumwe nawe. Ya mbese ari byose kuri wowe. Hani ni izina ryiza. Shushu be wawe rero umunsi wamwise Hani rwose ndabizi azaryoherwa kandi azabikunda, rero ukomeze kugubwa neza rwose.
Nsubiza amatipe mwese mwita mufite ba hani ya mukomeze kugubwa neza n'abasista mwese muri gukurikirana kino kiganiro mwitwa ba hani kubera abakunzi banyu ariko babita rwose ni ikintu cy'agaciro cyane kandi ni byiza cyane ndabizi ko mubikunda ahubwo muze kubashimira ko bahisemo neza izina rya nyaryo bakwiye kubita izina rya gatatu ni izina wakita umukunzi wawe izina bita queen so urumva ko kanavugitse neza kuhamagara oh my queen so bivuze izina umwamikazi bivuze ngo umuntu mukundana ubumuha agaciro ubumwubaha uba nyine umufata nk'umwamikazi kuri wowe n'umwamikazi w'ubuzima bwawe n'umwamikazi w'umutima wawe mbese ya ni izina ry'icyubahiro cyane nanjye niyo mpamvu uzumva nkunda kurikoresha ngo ukumvaho naririmbye nkavuga ngo wenda iyi ndirimbo naririmbye by njyewe nyine by Queen Pamixla nanjye mba numva ko kazina kanteye ishema kandi ni keza cyane rero ndabizi neza umukunzi wawe azabikunda umunsi uzamwita Queen unabigerageze wamagara bati hello my queen how are you even like that testinga umvuga ukuntu gasoundinga neza kararyoshye cyane izina rya kane rero ni izina ryiza nanone wise umukunzi akavuga my cute rwose n'akazina keza kandi kavugitse neza ndetse keza cyane izina nanone rya kane ni izina abantu benshi bakunda kwita abakunzi babo bagendeye ko nyine ni urukundo kandi wamukundana love so ugasanga umuntu itendetse love nyine ni urukundo rwawe nyine kandi urukundo ni byose urukundo rubihangana urukundo nyine rwakira umuntu uko ari urukundo nyine ni urukundo bivuze ngo nyine umuntu nakwita urukundo nyine love cyangwa kumbara guhamagara ati my love ya ni ikintu cy'agaciro cyane ujye ucyubaha unagikunde kandi nawe musore wumva iki kiganiro cyangwa nawe umupapa munsi rwose wise umukunzi wawe love ndakeka azabyakira neza kandi ndabihamya ko ni izina ryiza cyane kandi ni romantic wakita umukunzi wawe akaryoherwa so impamvu nateguye ikintu kiganiro ni ukugira ngo urukundo rwanyu rurusheho kuryoha rurusheho kumera neza urumva hahandi nyine ya njye nkunda just ukuntu umuntu yanyise byonyine biba bihagije cyane kugira ngo attraction hagati yanjye nawe yiyongere kandi ntabwo arijye gusa ngo ni ku bakobwa bose izina rero izina rya gatanu ni izina bita berry wa mukobwa bita strawberry ndamushihuza hari hose izina nanone izina rya gatandatu ryiza kandi riri romantic wakita umukunzi wawe ni izina Perfect ni izina ryiza izina wakwita umukunzi wawe akanezerwa kandi ni izina riryoshye cyane ko umukunzi wawe iyo ari wa muntu ukunda ibintu binyuze mu mucyo ukunda ibintu biri ku murongo kuba wamwita izina perfect ni izina ryiza cyane ko ahanini usanga umuntu tumwita izina bigendeye n'uko tumubona the look uko agaragara image ye mu maso yawe ukahita umubatiza izina runaka bitewe no kumubona nimba wese umuntu sweet kuri wowe nyine ubumubona nka hari sweet nimba wese umuntu perfect bivuze ngo umubona nkaho ari perfect rero ni izina ryiza cyane izina riri romantic wakita umukunzi wawe rwose kandi urukundo rwanyu rukarushaho kuryoha sufuje abakobwa bose bitwa ba perfect ariko abakunzi babo bahisemo kubita perfect kandi nanone mujye mubibakundira kandi muzububahire kuba mu mazina menshi meza yarahisemo kukwita perfect bivuze ngo mu maso ye kubona nk'umuntu uri perfect iyo ndangagaciro yatumye iteka aura kubona nk'umukobwa cyangwa nk'umuntu uri perfect mu maso ye ntuzacogore kuri yo ahubwo uzakora igishoboka cyose ntuzateshwe kuri yo ahubwo izakomeze kugira ngo urukundo rwanyu rwogere rugejuru murusheho gukomeza kuryoherwa mu rukundo rwanyu izina rya karindwi izina ryiza izina riri romantic wakwita umukunzi wawe ni izina
ryitwa Pinkro. Pinkro nanone ni izina ryiza, izina riryoshye, urumva ko nuko kavuga kafite ukuntu kavugitse neza. Pinkro, my Pinkro. So ubitestinge wumve kararyoshye, kavugitse neza. Ni akazina k'icyongereza wakwita umukunzi wawe, urukundo rwanyu rukarushaho kumera neza kandi rukaryoha cyane, ko uburyo twita cyangwa uburyo duhamagara ari kimwe mu bintu abakobwa dukunda kandi duha agaciro cyane mu rukundo. Izina rya munani, izina ryiza, ni izina nanone rivuga kwamikazi. Ni izina wakwita umukunzi wawe, igihe cyose umukunda, igihe umwubaha, umubona nk'umuntu w'agaciro kandi umuntu udasanzwe mu buzima bwawe. Beauty Queen. Beauty Queen ni izina ryiza cyane, urumva ko umukunzi wawe mbese ni nk'aho wakavuze uti ni umwamikazi w'ubwiza cyangwa se umwamikazi w'abeza, abarenze no kuba misi. Ni mwiza, ikindi kandi ni umwamikazi kuri wowe, bivuze ngo ntawumuruta, ntawumuhiga. Ni igitangaza nyine kuri wowe, ni umuntu udasanzwe nyine. Umukunzi wawe rero umunsi wamwise Beauty Queen, bizaba bivuze ko uramukunda, uramwubaha, kandi nawe azabigukundira ndetse anabikubahira, ku buryo iteka azahora akura cyane kandi ashaka cyane, ku buryo azahora iteka ari umwamikazi w'ubuzima bwawe, igihe cyose cyangwa se iminsi yose muzamarana muri mu rukundo. Wow, iri zina nanjye ndarikunda cyane, kuko cyane nkunda uko umuntu ampamagara ukamvuga kwa kundi umuntu akikuvuga, like nyimba nitwa Pamela, uramamagaye hello Pamela, amakuru y'iminsi umeze neza. Noneho can you imagine umuntu aguhamagaye ni boyfriend wawe? Wow, let me test. Hello my beauty queen, how are you? You can't believe it. Bizaba ari byiza, bizaba biryoshye, ni izina ryiza cyane kandi risoundinga neza, even no kurivuga urumva ko biraryoshye cyane. Izina nanone, izina rya cyenda wakwita umukunzi wawe, ni izina akazina ndagakunda cyane, nanjye ndakubwira ngo karansetsa kubera ko ni keza. Sunshine. Sunshine ni izina rivuze izuba. Izuba, iyo tuvuze izuba ni izuba umuntu wese azi. Ni akazina keza rero wakwita umukunzi wawe akumva aryohewe. So can you imagine iyo ubyutse kwa kundi izuba riba rirashe, ubona ikirere gisa neza, ubona hakeye. So rero kwita umukunzi wawe uti my sunshine, bivuze ngo abazana urumuri, abazana umucyo mu buzima bwawe, mbese abafite itandukaniro n'abandi bantu bose wigeze ubona, abandi bantu bose muhorana iyo muri kumwe iteka, kuba umufite mu buzima bwawe bikuzanira umucyo. Ni akazuba rwose karaho ngaho gatuje, witomboreye mu buzima bwawe. Sunshine rero ni akazina keza kandi karyoshye, no kukavuga urumva ko ndakavuga nanjye nkumva ndaryohewe, kararyoshye cyane. Sunshine rero ni izina ryiza wakwita umukunzi wawe, kandi urukundo rwanyu rukarushaho kumera neza, rukaryoha cyane, ko ari n'akazina kari romantic. Nk'uko nabikubwiye nanone, abakobwa turabona dukunda ibintu byiza biri class, kandi tugakunda abatipe bari romantic. Kakazina rero kararyoshye cyane, uko umwita ni kimwe mu bintu bimugaragariza ibyiyumviro byawe n'urukundo umufitiye cyane, n'agaciro umuhereza mu buzima bwawe. Izina rya cumi wakwita umukunzi wawe ni izina Angel. Angel ni izina ryiza, ni izina wakwita umukunzi wawe, izina ni romantic. Iyo tuvuze Angel ni ukuvuga ngo malayika, tuzi ko habaho malayika, kuvuga ngo malayika murinzi, malayika
ukumva ati Mareka Gabriel iso bivuze ngo nawe ubumubona nk'umuntu uyu uri kumwe na wumva utekanye wumva ufite byose mu buzima bwawe nta cyaguhungabanya mbese umutekano wawe wuzuye urumva imagine uryamye uri kumwe na marayika ntacyo wakikanga kuko haba hari marayika murenzi uri iruhande rwawe nimba rero umukunzi wawe wakwita angel ujye ubimukundira ujye ubimwubahira kandi iteka rwose urukundo rwanyu izakora igishoboka kugira ngo rwogere rugere kure ndabifuriza kuzarambana mugahorana ibihe n'ibihe cyane ko abantu bose bari mu rukundo biryoshye baba batifuza ko byarangira baba batifuza ko byahagarara izina nanone izina ryiza izina wakwita umukunzi wawe Lily Romantic izina rya 11 ni izina riryoshye darling darling na kazina keza nk'uko wakwita umuntu mukundwa nse nibuka yandirimbo ivuga darling you are the one waiting for me so ni izina ryiza cyane izina ryo abantu bakundana bashobora kwitana umushushu be wawe rero umunsi wamwise darling bivuze ngo niwe aya ni umukundwa kuri wowe uramukunda abereye guhabwa urukundo kandi nawe so bivuze ngo umufitiye urukundo rushitse rwo kumuha kubera ko ni umukundwa kuri wowe so ndabifuriza gukomeza rwose kuryoherwa n'urukundo amazina ni romantic ndabizi neza ko ni rimwe mu mazina abantu b'abakobwa dukunda cyane ndetse niyo umuntu ari ku isi wumva urihaye agaciro ukarushaho no kubaha umukunzi wawe bitewe n'uko akwita izina rero rya 12 wakwita umukunzi wawe ni akazina karyoshye kavugitse neza gasawundinga neza sweet pie so urumva ko ndimo kukavuga ndi kararyoshye ukuntu noneho kaniyo imagine ni boyfriend wawe uri kukavuga aho ngaho ndi kuvuga ni none ku ruhande rw'abakobwa uri kukumva boyfriend wawe arifasha arakwisa ati my city pie hano nkunda ririya jwi ryanyu ukuntu risoundinga abantu bafite ijwi rinini rifite ukuntu riri strong uraryumva kabisa ukumva ko nakantu karyoshye cyane nimba njye ndi kuvuga ni city pie ukumva karyoheye amatwi even no kukandika ahantu hose kararyoshye kandi romantic ni akazina wakwita umukunzi wawe nako kari kuri top 20 y'amazina meza ari romantic wakwita umukunzi wawe umushushube wawe izina rya 13 wakwita umukunzi wawe kugira ngo urukundo rwanyu rurusheho kuryoha ni izina rya tuyo tuvuze baby cyangwa se biterwa no kubivuga hari umuntu nzi wajyaga cyangwa gikunda kuvuga ati babe suhuje mana yanjye suhuje umutipe uheretse kwimarira rero ubundi rwose afite ukuntu yita umushushume wiwe biryoshye mana ngo niyo ni bebe wawe rwose ndabizi ko nyumva kuri cyane iki kiganiro ndagusuhuje ntani bebe wawe ya urumva ko bebe ni akazina keza akazina karyoshye ya urumva umukunzi wawe bivuze ngo abana n'abantu bakunda kwitabwaho kandi na umwana niyo umuntu ari umwana umuntu ahora amuhozaho ijisho amwitayeho amureberera kuri buri kantu kose adasitara atagira ikintu aba so uyu mukunzi wawe umwise bebe bivuze ngo nyine umwitayeho cyane so waba uri umusore cyangwa se uri umupapa wubatse rwose aka kazina umunsi wakize umukunzi wawe bizaryoha kandi bizaba byiza ndabizi ko kandi yaba mama cyangwa abakobwa aka kazina turagakunda cyane izina rya 13 wakita umukunzi wawe ni izina Sugar ni ijambo ry'icyongereza risobanuye isukari twese turayizi ngiyi dushyira mu cyayi dushyira cyangwa se mu zindi produit nyinshi z'ibinyobwa umuntu ashobora kuyikoresha kugira ngo yongere uburyohe bw'icyo kintu cyangwa bw'iyo produit arimo gukora rero igihe cyose umukunzi wawe azakwita
Sugar bivuze ngo kubona nk'umuntu w'ingenzi cyane. Urabona ikinyobwa tuvuge ubuye kunywa icyayi nta sukari irimo bivuze ntabwo biba biryoshye pe habe na gakeya abantu benshi bahitamo no kuba bareka no kunywa icyo cyayi. So bivuze ngo nawe atagufite mu buzima bwe ntago aba yumva aryohewe, ntago aba yumva yuzuye, ntago aba yumva nyine hari igice cy'ubuzima bwe kituzuye. Ariko kubera wowe utuma wumva yumva ameze neza, utuma yumva afite byose kandi aryohewe n'ubuzima. Izina rya 14 wakita umukunzi wawe riryoshye ni izina biscuit twese turazizi ni biscuit gusa ziraryoha nanjye ndanazikunda cyane pe n'iwanjye ntabwo zijya zipfa kuhabura ahantu hose ndi nkunda kuba nzifite. So biscuit rero umuntu akwise biscuit ni ikiribwa kiryoha kandi kiryohera bivuze ngo rero n'umuntu wagukunda cyane umuntu ushobora kukwita akazina kajyanye n'ikiribwa runaka kubera ko aragikunda cyane. Izina rya 15 wakita umukunzi wawe ni diamond. Diamond ni ibuye ry'agaciro umuntu uzumva tuzi diamond w'umuhanzi tujye twumva indirimbo like ivuga shine like to diamond. So ni ijambo ushobora gukoresha udefining umuntu ukuntu ari uw'agaciro kandi nibuye ribengerana cyane rishayininga kwa. So unuvuga ngo nawe mu magana y'abeza bose bari kuri iyi si niwe hababona wenyine ugaragara, niwe wababona mu bwiza kandi uri uw'agaciro cyane ku buzima bwe. So rero nimba umukunzi wawe kwita diamond mu bandi bose yakumva ko waba shushu bewe umukunzi we w'ibihe byose ya uzakomeze kuyisigasira. Izina rya 16 ku rutonde rw'amazina 20 wakita umukunzi wawe meza kandi ari romantic ni izina babi wabyatirwa nuko washaka kubivuga nk'aba bantu dukunda kwitana utuzina twa be. Nimba urimo muri abantu bajya bita be umukunzi wawe cyangwa ukamwita bu, so aka kazina nako kakubera keza babi. Babi nako karyoha cyane, nako rero nahisemo kubashyira ku rutonde rw'amazina yandi wakita umukunzi wawe. Izina rya 17 ku rutonde wakita umukunzi wawe ni izina princess. Princess bivuze igikomangoma. So umukunzi wawe rero umunsi wamwise princess azaba ari igikomangoma cyawe cy'umutima wawe ya naryo ni izina ryiza cyane kandi izina ry'icyubahiro. So uru rutonde rero narukoze kugira ngo murusheho kuryoherwa mu rukundo kandi murushaho kuba romantic kugira ngo urukundo rwose rukomeze kumera neza biryohe. Ni nayo mpamvu nzabahereza urutonde ndareka nka top 10 ya letter cyangwa se y'amagambo meza wabwira umukunzi wawe nyicyongereza urukundo rukarushaho kuryoha. Ujya ubona ukuntu abantu benshi cyane ukabona umuntu yaba yaba umuntu wize cyangwa utarize akantu kose iyo akavuze kagashyiramo icyongereza uba wumva bifite ukuntu biryoshye cyane. Nko muri iki gihe bavuga ngo iyo bavuze umwana bakoresha utwongereza twa hato na hato ngo nabe iki gihe. So natwe rero turabe iki gihe nyine ntabwo turabe ikindi gihe cyashize cyangwa ikizaza, no igihe cyacu ni iki ngiki. Niyo mpamvu rero uru rutonde rwose ngomba kurukora kandi ndabizi ko ruzagufasha rukakugirira akamaro. Izina rya 18 wakita umukunzi wawe ni izina cupcake. Cupcake ni akazina keza, akazina koroheje wakita umukunzi wawe kandi nawe akarushaho kuryoherwa. Izina rya 19 ku rutonde ni lamp cyangwa lamp nk'uko tuzi lamp ze ni iyi ngiyi y'itara. So bivuze ngo umukunzi wawe nanone umubona nk'itara mu buzima bwawe adahari rwose urabizi nzi itarimo itara haba hijimye haba hasa nabi cyane. So rero kuba umufite nk'itara niwe uri wowe nyine atuma wumva rwose wuzi umeze neza umucari wose mu buzima bwawe. Izina rya 20 ni izina rainbow. Turabizi umukororo mu mizano burimo amabara yose
ashoboka. So nawe rero umubona muri byose wifuze rwose aba hari ku bwawe, ni we wawe nyine, nta wundi ubukeneye, byose arabyujuje. Akazina kandi rero k'inyongezo ni akazina nkunda cyane, sweetheart. Sweetheart rwose, aba sweetheart mwese bakunzi banjye, aka kazina ndakabatuye, ndabakunda cyane, kandi mukomeze kuryoherwa na gahunda za Pumisila TV show. Intego yanjye no kubazanira ibyiza mutigeze mubona, mutigeze mwumva, ibisha gusa. Ndabizi ko kandi bizabafasha bikabagirira umumaro. Ciao ciao, mukomeze kugubwa neza, ndabakunda cyane.